Alașene! Aurupa! Alașene! Ucaudită! Alașene! Uitaone! Aurupu de neusite nose! Aurupu de... Kuri wa kane tariki ya 11 Kanama 2022 muri paruwasi ya Runaba hafunguwe ku mugaragaro forum y'urubyiruko gatolika rusaga 1500 rwaturutse mu maparuwasi yose agize diocese ya Ruhengeri. Igitambo cya misa cyabimburiwe n'umuhango wo guhererekanya umusaraba umaze igihe muri paruwasi ya Mwange, ukaba washyikirijwe urubyiruko rwa paruwasi ya Runaba ukazahamara umwaka. Afungura ku mugaragaro iyi forum Musenyeri Gabe Bizimungu igisonga cy'umwepiskopo wa diocese ya Ruhengeri mu nyigisho yagejeje ku rubyiruko mu gitambo cya misa, yarusobanuriye agaciro k'umusaraba Yesu yabambweho, aruhamagarira kwirinda amakimbirane aho bari hose baharanira kwimika urukundo. Iya mbere nk'uko mubibona kuri musaraba ni ikimenyetso navuga gahunza miryango, kuko Yesu Kristo yakoresheje kiriya kimenyetso anabambwa kuri kiriya giti kuri musaraba kugira ngo kibe impamvu yo guhura kw'abari kure n'abari hafi, kw'abatashoboraga no guhura ariko bakabashobora guhura, abo hirya n'abo hino bagahura, ab'imoso n'ab'iburyo bagahura bagasabana, abo majyaruguru n'abo majyepfo bagasabana, ndetse n'abo mu isi n'abo mu ijuru bagasabana, n'abantu hagati yabo bagasabana nk'uko mubibona muri cya kimenyetso cy'umusaraba. Icyo ni icya mbere. Niyo mpamvu abantu bavuye hirya no hino muri diocese ya Ruhengeri bose bagahurira hari Runaba. Ni ikimenyetso simusiga rero cy'uko umusaraba ari impamvu yo kugira ngo duhure kandi dusabane mu rukundo, turandure kandi dusenye imipaka yose ishobora kudutandukanya, cyane cyane imipaka y'urwango, imipaka y'ikibi, ahubwo tugahuzwa n'urukundo rw'abana b'Imana. Icyo ni cyo cya mbere cy'ingenzi gituma papa yarahaye urubyiruko ikimenyetso, kugira ngo urubyiruko barangwe no kunga ubumwe no guharanira ubumwe no guharanira urukundo, kugira ngo birinde icyabatandukanya, birinde amakimbirane, birinde amacakubiri hagati yabo, ahubwo barangwe n'urukundo no gusabana nk'uko Yesu yasabanyije abantu mu moko menshi yabo n'ahantu hanyuranye batuye cyangwa babarizwa kuri iyi si. Namwe rero urubyiruko muri hano muhamagariwe kurandura icyitwa icyaha n'icyitwa ikibi cyose cyatuma mutandukana cyangwa mwitandukanya, muhereye uko mubana, aho muri mu rugo, aho mutuye mu muryango remezo, muri santarali, muri paruwase, aho mutuye mukunga ubumwe mugasabana, aho muba mu matsinda, mu makorali, mu miryango yose gatolika, ntihabemo amacakubiri ngo habemo ubwumvikane bukeya wenda bushingiye kuko mwananiwe kugabana amafaranga cyangwa se gusangira ibyo mwateranyije cyangwa mwahurije hamwe, cyangwa se bishingiye kuko hari utareba undi neza. Ahubwo iki kimenyetso ni ukubahamagarira mwese kugira ngo aho muri mwunge ubumwe, mube musabanye mu rukundo. Urubyiruko rwitabiriye forumu rwayishimiye ruhamya ko ruzayungukiramo byinshi birimo kuba abahamya b'inkuru nziza aho bari hose. Amazina ni Tuyishime Silivani, abarakomotse muri paruwasi ya Gahunga. Uko tubibona iyi forumu ndabona izagenda neza nk'uko Musenyeri yabitwigishije, tugomba kuba abagabo bo guhamya ibyo twabonye. Icyo ndi kungukiramo ni ugushishikariza urubyiruko kuja baraja muri forum. Icyizere twakwiha ni ugushyiramo imbaraga nyine, nitwihebe tugakorana morale. Njyewe nitwa Rerimana Gaspari, ikintu ndishimye cyane kuba naraje mu iyi forum kuko nko mu nyigisho Musenyeri Gabe yaduhaye yatubwiye ko tutagomba kubera abandi umusaraba kandi ko tutagomba kwiheba, nubwo tuba duhura n'ibintu byinshi bitunaniza ko tugomba kumva ko Yesu Kristo ari we wabigomba kubidutsindira. Nitwa Musabyimana Emmanuel,
abana ari ubwa mbere naje muri forum hano irunaba ngo rero byanshimishije kuba nageze mwaka gace nabonye ari keza rwose forum yanshimishije rwose uburyo n'igihe cyose itazaza incika. Iyi forum yatangiye tariki ya 10 ikazasozwa tariki ya 14 Kanama 2022. Yitabiriwe n'abashyitsi banyuranye barimo abapadiri bashinzwe urubyiruko rwo mu madiyoseze y'u Rwanda n'abahanzi b'urubyiruko gatolika bo mu Rwanda no mu Buganda. Marigoreti nyina ndi kubw'Imana Radio Maria Rwanda muri forum y'urubyiruko gatolika irunaba muri diyoseze ya Ruhengeri.